ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Turacyakomeza rero rwa rugendo twatangiye, urugendo rw'abagana mu ijuru. Impamvu rero nkunze kuvuga nti turacyakomeza urugendo rw'abagana mu ijuru. Kenshi na kenshi wenda abantu bibaza ngo ni ukubera iki iyo mvugo nkunze kuyikoresha, ariko njyewe nararebye nsanga abo mbwira muri izi nyigisho ni abantu biyemeje kugana mu ijuru. Nk'uko jo nabikubwiye, ni abantu bari kuva mu kibi bagana mu cyiza, bari kuva muri rwa rwobo bashaka kujya hejuru y'umwobo, bashaka gukomeza urugendo rwiza. Aleluya. Rero uru rugendo rugana mu ijuru ni urugendo rugoye, ariko ni urugendo rwiza. Ni ukuvuga ngo aho tuva ni mu isi, mu kibi, mu cyaha nyine, aho tugana ni mu ijuru, kandi amabwiriza y'abagana mu ijuru namwe. Ku bw'ibyo rero birakwiriye yuko dufatana akaboko. Abafite imbaraga nyinshi bakagerageza korohera abafite imbaraga nkeya, bakabafasha bakabazamura. Abafite nkeya ntibishimire kuryama mu nzira ngo bagore abafite intege, cyangwa abagore babategereza ngo bakerereze mu nzira aba bari kumwe. Ahubwo abafite intege nke bagomba kumva ko bagomba koroha no koroshya kugira ngo nabo urugendo rukomeze. Aleluya. Noneho akaba rero kuzuzanya, wa wundi ufite intege nyinshi akaza gufata wa wundi ufite intege nkeya, nuko bose bagafatana mu kiganza bakagenda. Mu isi bajya bakora imiryango nk'iyo ngiyo. Hari umuryango witwa Croix Rouge. Uwo muryango ni ugufasha imbabare. Kenshi na kenshi nk'iyo habaye nk'ibiterana ahantu, iyo habaye iminsi mikuru, mbese ahantu hateraniye abantu benshi, Croix Rouge ibihari. Noneho ikaba ihari mu buryo bwo kugira gute, uza kugira ikibazo ize guhita imutabara imujyana, uza kugira ikibazo ize guhita itabara ijyana, mbese ifite ubutabazi bw'ibanze aho hantu. Kenshi baba bafite n'amamodoka, bafite ibintu byose, ibikoresho byose biza gufasha umuntu ugize ikibazo kuba yakongera kuba muzima. Aleluya. Natwe rero dukwiriye kumva ko mu rugendo rugana mu ijuru dufite abo ba Croix Rouge, kuko abo ngabo ni babandi batabara. Wabona nyine intege z'umugenzi, mugenzi wawe zibaye nkeya, ukumva ugomba kumutabara. Wa mutabara se mu magambo umubwira mu buryo bwo kumukomeza. Aleluya. Kubera ko ijambo ry'Imana riratubwira ngo dukomezanye. Aleluya. Kandi nange ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo ngukumbuze aho tujya kugira ngo hajye wishimye. Haba se kumutabara mu buryo ubu bwari bwo bwose, muri make Croix Rouge ikikora wenda utakizi, namubwira nti azajye kubaririza aho zikorera, kuko zikora bimwe ibyo ari byose yakumva icyo Croix Rouge ikora. Ni ubutabazi rero, gutabara imbabare. Bakagira gutya bati gutanga amaraso kugira ngo aya maraso azatabare umuntu uzaba wagize ikibazo cy'amaraso. Mbese ugasanga hari ubwo bushake buvuye mu mutima w'umuntu wabitekereje, avuga ati hakwiriye kubaho ubutabazi ku bantu bose bazajya bagira ikibazo, kuko ibibazo byo mu isi birahari. Croix Rouge rero ibiteganya ko ashobora kuboneka ikibazo, nayo ikicara ifite igisubizo. Aleluya. Natwe rero muri urugendo rugana mu ijuru tugomba kumva ko hari ba Croix Rouge babandi bagenda batabara aho rukomeye. Tukamenya rero ko harimo n'abanyantege nkeya, nabo bagomba kujya batabarwa uko bikenewe. Ariko rero ntago Nyagasani yemera yuko uba mu cyiciro cy'abanyantege nkeya gusa. Oya, nawe waratabawe, ujye utabara abandi. Aleluya. Muvandimwe wanjye nkunda rero, iyo mvuga nti turi abagenzi bagana mu ijuru, naho ngaho ni ukuvuga rero ngo ntago turi abagenzi bafite ibyiringiro byabo mu isi, ntago turi ba bagenzi bafite amaso yabo ahanze mu isi. Niho handi tujya turirimba ngo ibyiringiro byanjye si amashuri, oya, ibyiringiro byanjye si ubutunzi, oya, ibyiringiro byanjye ni uko Imana inkunda, ibyiringiro byanjye ni kumana. Aleluya. Ntabwo ibyiringiro byanjye ari amashuri. Oya, kuko ushobora kuba ufite amashuri ariko ntaguteza imbere. Hari abantu benshi ubu ngubu tubagira twumva ku isi yose hari ikibazo cyitwa taux de chômage, ubona ko iteye ubwoba, abashomeri babaye benshi, si uko batizi, ahubwo tuzi mu isi ntabwo tukirimo twinshi. Noneho rero ugasanga rimwe na rimwe wenda nko mu Rwanda aho baradukangurira bati buri wese yihangira umurimo, ugasanga nayo ari politike nziza yo kumvisha umwana urangije kwiga ko atagomba gutegereza guhabwa akazi, ahubwo nawe akwiriye kwibyaramo akazi, akwiriye kumva bwa bwenge yahawe ko hari icyo yateza imbere w'igihugu, atagombye gutegereza ngo abandi baze bamufashe. Aleluya.
noneho rero ibyiringiro byanjye ntabwo ari ubutunzi kubera yuko ubutunzi ushobora gutunga iby'isi byose ariko udafite ubugingo bw'iteka ntacyo byaba bikumari ibyiringiro byanjye ni iki nuko Imana inkunda ibyiringiro byanjye biri hehe nuko Yesu anzi ibyiringiro byanjye biri hehe biri ku musaraba aleluya aho ngaho rero nk'abagenzi bagana mu ijuru turahumvikana hanyuma rero unezezwe no kwitwa umugenzi ugana mu ijuru kuko aho tugana ni heza kandi hariho aleluya udukunda aradutegereje kandi iyo ugiye kumukunzi ntago buryo ugomba no kujya uvuga ariko ngo ko ndi kwihuta ngo kandi ngo nashakaga gutinda mu mayira buri ikintu gituma dukunda isi cyane tugashaka no kuyigumaho kenshi na kenshi nuko tuba tudakunza aho tujya Nina bya Yesu yambwiye ambwira turi urugendo rubaremereye kwera ko mutankunda uko bikwiye munkunda uko bikwiye nta nubwo mwajya muremererwa waremererwa n'iki se muvandi waremererwa uri kujya aho ushaka waremererwa uri gusanga ukunda ntago byakunda ikitugora rero bavandimwe nuko tudakunda Imana uko bikwiye buriya dukunda Imana uko bikwiye twajya tuvuga tuti yo yaba twakwitahiraga tukigira iwacu haleluya Nuko uvuga ngo umukunzi wawe niba umufite tuvuga ufite umukunzi akaguharandevu akakubwira ati uzaze kunsura urabize ukuntu uburi kubara iminsi uvuga ati se mana ubu iminsi zashira koko hari n'indirimbo nyine zibivuga nyine cyane cyane nk'indirimbo za kera cyangwa se n'izubu ziriho hari nuko izubuhenda mba ntazizi cyane ariko zivuga nyine yuko iyo mwahanye gahunda si wowe urota iyo saha igeze ukomeza kureba ku isaha ukabona isaha ntabwo igenda ukavuga utusi ubu koko niba akubwiye ati wenda uyu munsi ni ku itariki ya 26 agakubwira ati tuzabonana ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 9 mana wumva Chera we, wumva ari kera cyane. Ndabyibuka twebwe tuki twiga muri segonderi hari ukuntu twagiraga gutya tukandika iminsi ku kibaho isigaye kugira ngo tuzatahe. Hakaba hari umuntu ushinzwe kujya akuraho umunsi umwe. Ariko twabonaga ya minsi ari myinshi kubera iki ko twabaga twifuza kwitahira iwacu. Aleluya. Ukavuga ati iyi minsi izashira koko. Noneho twajya no kwiga akavuga ngo iki gihembwe ni kirekire. Ukumva nyine urapfuye neza neza. Ukumva wanezezwa n'uko igihembwe cyaba kigufi. Mbese muri make bikagenda gutyo. Umukunzi yakubwira ati nzagusura. Ugatangira ukavuga uti Mana we. Ubaye amasaha ko adashira koko. Amasaha ntanagende. Ukabona arimo gutinda ariko atindije kwakuza kwa wa mukunzi wawe. Ariko noneho twebwe ni mwisi. Twebwe rero nk'abagana mu ijuru avuga ngo Yesu araje. Ugasanga turatitinga we. Ngo ubusaje gukora iki. Ngo nabaretse we. Ngo nabaretse. Ubwo se turi abakunzi ba Yesu. Aleluya. Iyo uri umukunzi w'umuntu wishimira kwagusura ntabwo wakwishimira yuko uba inshuti ya runaka atakwandikira atakuvugisha dore za WhatsApp zaraje ni ukuri umukunzi wawe aleluya urareba ukavuga uti reka mubwire n'akajambo kamwe hari n'abantu benshi bajya bambwira ati njye njya kuri WhatsApp ngiye gushaka wowe audio kubera ko uzikunze mbese ni ukuvuga ngo hari igihe ufungura telefone uvuga uti ndebe ko umukunzi yaba yanyoherereje ijambo ry'urukundo aleluya ubwo umukunzi we wawe niba ari Yesu akarikoherereza muri audio wasanga audio yaje ukishimo kumva agatima kaguwe neza audio yabitaje ukavuga uti yo ubuse koko umukunzi byamugendekeye bite ntabwo umukunzi ari ruhinze umukunzi ni Yesu Aleluya. Noneho rero amina. Noneho rero muvandimwe niba tubwira ngo turi kugana mu ijuru turi kujya iwacu dukwiriye kwishimira uru rugendo. Dukwiriye no kugenda twihuta. Aleluya. Kwihuta rero ni gute mu rugendo rugana mu ijuru ni ugukora ibyo bikorwa byo gukiranuka uvuga uti Imana reka mbikore vuba vuba kugira ngo rwose utaza kuza ugasanga rwose nsa nabi ukumva ugomba guhora witeguye ukavuga uti harya yaratubwiye ngo naza ngo azaza azabanzirizwa n'ibihe bimenyetso uti bakakubwira bati ibimenyetso yatanze n'ibi n'ibiri muri Bibiliya Muri Matayo 24 birimo rwose nuko wamara kuvuga uti bizabanziriza ayo makuba ndi kubona ibyinshi birimo kugaragara kubigaragarira amaso nge ndi kubona ibi ngibi none se ubungubu ni abagiye kuza mukajya mubwirana isaha ye ntabwo yayitubwiye ariko atubwiye ko azadutungura sasa nk'umujura none se ubungubu ni abagiye kuza mukibukiranya ibyo bihe ndetse waba watangiye no gucika intege undi akakubwira ati ntabwo wibuka ko yavuze se ko azaza habaye gutya none dore ibimenyetso yatanze ibimenyetso Yesu yadusigiye byararangiye agiye kugaruka
Shuti umuti mayezo azakuyabona kugeza iwe udapfa. Alleluya. Ibimenyetso Yesu yadusigiye byararangiye, agiye kugaruka. Iyo ndirimbo ntabwo ari njye wayihimbye, kandi rero buriya hari igihe nsubira mu ndirimbo z'abahanzi mukamuvuga, ariko uyu mugore ngo ko ari kuvuga ibiteye ubwoba, nukuye nta kintu nta cyanjye ndi guhimba. Ibyo nibyo nasanze nanjye mbasubira mu magambo y'abahanzi. Iyo ndirimbo si njye wayihimbye, ariko iriho, ntabwo nyihimbye. Rero ibimenyetso Yesu yadusigiye byararangiye. Urebesheje amaso wavuga uti byararangiye, ahubwo ukibaza uteze kuki ataragaruka kandi byararangiye. Noneho Yesu namubaza akambwira ati hari akandi gahe gato yagasigaye. Agahe gato ya kumana rero ntabwo tuzi ngo kangana iki. Niyo mpamvu mpora nkubwira ni muvandimwe, yaza agaruka mu ikuzo rye nk'uko azaza ku bicu ngo tukamubonesha amaso twese. Yaza se agusanga ku giti cyawe muvandimwe ba maso. Aleluya. Kanguka ube maso. None rero turakomeje kuganira. Ejo twaganiriye nkubwira Yesu n'abana batoya, n'uyu munsi tugiye kugaruka kwa Yesu n'abana bato. Hari umuvandimwe abenshi baranyandikiye nyine birumvikana, ariko hari umuvandimwe wambwira ati urakoze rwose kuduha ibi bisobanuro. Kenshi na kenshi hari n'igihe usobanura ivanjiri mvuga ni iyo nta utabyumva, ni wenda ni ukubisobanura kuko bigomba gusobanuka. Ariko Yesu akambwira ati hasobanure neza. Rero iyo mbona nk'uko abantu bagenda bareyajisa bavuga bati izi nyigisho, nibwo numva ko kuko abantu bari bazikeneye. Umuvandimwe rero arambwira ati ni ukuri wakoze gusobanura iby'abana batoya, kuko najyaga nibaza ni gute nahinduka umwana kandi twarabaye bakuru. Ati mwibaze se nk'abana bato, ati wumva ntabwo byumva, ariko ubu ndabyumvise. Aleluya, amina. Kugira ngo hatazagira uvuga ngo sinari mbizi. Aleluya. Twumve rero ivanjiri yanditswe na Mariko umutwe wa cumi, kuva ku murongo wa 13 kugera kwa 16. Yesu n'abana bato. Nuko bamuzanira abana bato ngo abakoreho, maze abigishwa barabakabukira. Ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Reka tube tugarukiye aho ngaho, turagenda tuhaganira buhoro buhoro. Bamuzanira abana bato ngo bakoreho, nuko abigishwa barabakabukira. Iri jambo ryo gukabukira, ejo ntabwo twarigiye imuzi ngo twumve gukabukira ni gute. Abazanya abana bato ni bande? Ntabwo twashidikanya ko ari ababyeyi babo, kuko hari ahandi ushobora gusoma mu yandi mavanjiri, wenda ushobora gusanga kwa Matayo umutwe wa 19 kuva ku murongo wa 13 kugera kwa 15, kwa Luka umutwe wa 18 kuva ku murongo wa 15 kugeza kwa 17. Ni ukuvuga ngo unusoma, kuko abanditsi b'amavanjiri bajya bagenda bandika, ariko ugasanga wenda hari utuntu dutoya bitandukanyeho ariko twuzuzanya. Ivanjiri ukumva ko ari imwe, ariko buri mwanditsi afite style ye abivugamo. Icyo rero ntabwo aricyo turi butindeho. Icyo Bibiliya itubwira nuko abagore bazanye Yesu abana ngo abakoreho. Noneho rero abigishwa ba Yesu barabakabukira. Abigishwa barabakabukira. Noneho rero twumve gukabukira ni ukugira gute. Gukabukira ni ukubwira umuntu nabi. Iyo bavuga ngo umuntu avugana igikabwe, ni ukuvuga ngo ni ukuvugana uburakari, ni ukuvugana ikintu cy'igitsure, ni ukuvuga mbese ukankamira, ukankama uvuga nabi, mbese ni kijwi kinini kandi ushaka kugira ngo icyo ngicyo uvuze kikore kuko nguko ubishaka. Haleluya. Ni ukuvuga rero ngo abigishwa babonye abagore bari kubyigana, bari kubyigana bazana abana Yesu ngo abakoreho, none baravuga ngo ayi gusimwe bwe ayi mwigireyo. Mbese ni nkoko mu yandi magambo ni nko kubahutaza cyangwa se kubima inzira. Mbese ni ukuvuga ngo abagore bararebye baravuga bati uyu mwami w'amahoro koko tutamuhaye abana bacu ngo abakoreho, ubu twaba dukoze iki? Haleluya. Aho ngaho reka naho tuhaganire. Twarebye gukabukira, reka turebe no kuzanira Yesu abana ngo abakoreho.
umubyeyi afite umwana. Umubyeyi yaraje yumva ijambo ry'Imana riramuryoheye. Aravuga ati uyu nguyu uvuga aya magambo meza, uyu nguyu ukora ibi bitangaza, uwamuha umwana wanjye kuko ubu ngubu sinaba ndebye kure. Haleluya. Kuva kera rero byarahoze guteganyiriza umwana bibaho. Aba babyeyi rero barebye Yesu baravuga bati reka tumushyire abana bacu abakoreho. Haleluya. Ababyeyi barebye kure. Inyigisho za Yesu zarabafashije. Yesu baramukunda, babona ko ari wigira impuhwe, babona ko ari wigira urukundo. Twumvikane yuko iyo aba babyeyi bataza kubona urukundo muri Yesu, iyo bataza kubona icyiza muri Yesu, ntabwo bari kumushyira abana babo ngo abakoreho abahe umugisha. Bari kuvuga bati uriya se umeze kuriya, buriya ahubwo nagukozeho ntiyagutera umwaku. Burya ngo hari ibiganza bitera umwaku n'ibitera umugisha. Noneho ababyeyi bo rero bari baragize igihe cyo gukurikira Yesu. Ni ukuvuga ngo ntago bari kuzanira Yesu abana babo batamuzi. Ni ukuvuga ngo bagize igihe cyo gukurikira Yesu, bagize igihe cyo kubona ubwiza bwa Yesu, bagize igihe cyo kubona ukuntu agira neza, bagize igihe cyo kumwitegereza basanga nta wundi bakwiriye guha abana babo uretse Yesu. Bagize igihe cyo kugendana nawe, bagize igihe cyo kureba ukuntu yihangana, bagize igihe cyo kumva amagambo meza amuvamo, bagize igihe cyo kubona ukuntu ari inshuti nyanshuti, baravuga bati reka tumuha abana bacu. Burya rero muvandimwe, umuntu uguhaye umwana aba aguhaye icyizere gikomeye. Aha rero akaba ari naho nabwiraga ababyeyi b'abatisimu ni murabe maso, burya umubyeyi waguhisemo agakubwira ati mfasha kubyara uyu mwana, burya aba yakagombye kuba yaragutekereje igihe kirekire yaraguhisemo mu bandi, kuko burya umwana umuha umuntu w'inshuti magara. Umubyeyi yarakurebye aravuga ati mu bantu bose duturanye njyewe nahisemo wowe, kubera uko nabonye uri umukristu se, kubera ko se nabonye usenga neza, kubera se ko nabonye imbuto zawe ari nziza, muri make hari icyatumye akugirira icyo cyizere cyo kuguha umwana. Haleluya. Ababyeyi rero tuzi ko icyo dufite gikomeye ari umwana. Umwana ntabwo ari umuntu dukwiriye kumva ko tugomba kujugunyanga uko tubishatse. Umwana ni umuntu uvuye ku mutima. Uwo mwana rero waba umufite ukavuga uti uko biri kose uyu mwana numva ari uw'agaciro kuri njyewe, n'uwo namuhaye aba uw'agaciro kuri njyewe. Haleluya. Ibyo bintu rero reka mbiguheho ubuhamya ko byambayeho. Nkiri umwana rwose niga muri segonderi, hari umuntu twari duturanye utarajyaga ajya mu misa, utarajyaga ajya gusenga, ntiyari yaranabatijwe. Niba yaranabatijwe nge simbizi, kuko yari umugabo ukuze. Niba yaranabatijwe simbizi, ikiri cyo nuko atajyaga ajya gusenga. Igihe kimwe rero nuhanya nirukanga ndi kujya mu misa, mvuga ni misita ntakerererwa, tuba turakubitanye mu gitondo. Arampagarika arambwira ati mukobwa wa runaka, kuko buriya mu babyeyi kera ntabwo bajyaga bahamagara ngo runaka, amazina babaga batanayazi, ariko akabazi kuri mukobwa wa runaka. Mukobwa wa runaka, ndagira ngo nkubwire. Ndahagarara arambwira tumva rero ati mfite akana k'agakobwa gashaka kari kwigira kubatizwa, ati ariko ako kana ndashaka kukakwihera uzakambyarira. Ati kuko narerebye nsanga wa mukobwa urasenga, wa mukobwa wera imbuto, ati njyewe narakwikundiye rwose nguhaye ko kana kanjye. Ati nintaha ndakabwira ko kazaza kukureba, noneho ako kana kanjye uzakabyari muri batisimu ndakaguhaye. Nukuri uwo mubyeyi ntiyasengaga, uwo mubyeyi yari afite ako kana, ariko ari papa wako nuko mama wako yari yarapfuye, ariko akana gatangiye guca akenge ko kigira batisimu. Muri kwa gushaka kugira ngo kazabatizwe rero, ako kana kaza gusanga rwose kagomba kwirwanaho. Noneho papa wako nubwo atasengaga, ariko yabonaga koko kana kari mu ntambara ikomeye yo kugira ngo kazabatizwe, nuko aravuga ati reka ngashakira umubyeyi. Akana ubwo kaje kuza kundeba karambwira kati papa yambwiye ngo nze nkurebe, ni nanjye yabimbwiye. Icyo gihe telefone zari zitarabaho, dore ko telefone zishe byinshi. Icyo gihe telefone zari zitarabaho kugira ngo wenda uvuge ngo yaramutelefonye. Oya, yaratashye aho atahiye arabimubwira umwana, kandi yarayaje kundeba. Ni ukuvuga rero ngo uwo mubyeyi yari yabisiritse ku mutima. Noneho rero umwana arambwira ati ariko papa buriya nta nubwo asenga,
ati sinzi n'ukuntu yakumenye. Ndamubwanye nanjye byantangaje kuko ni umuntu tutajyaga dukunda kuvugana. Ati rero yambwiye ngo uzambyare muri batisimu. Ni n'ukuri nanjye namubwiye ko ntabyanga, uko yabinsabye numvaga nta kindi narenzaho. Nuko umwana rero mubyara muri batisimu. Nuko rero umwana amaze kumubyara muri batisimu nyine ubu n'umwana wanjye wa batisimu. Icyo nashakaga kukubwira rero nuko hari guhitamo umubyeyi w'umwana uhitamo ufite icyo ugendereye. Ni uwo mubyeyi yarandebye wenda yaramaze igihe kuko arambwira ati namaze igihe mwitegereza njye sinajyaga mbona kwa ndeba. Ni ukuvuga rero ngo iyo wera imbuto si ngombwa ko ubona bazibona, iyo wera imbuto si ngombwa kumenya ko na runaka zibona, cyane cyane ko hari n'igihe wowe ushaka kwerera runaka imbuto ariko uwo ushaka kuzerera wenda ntanazibone ahubwo zikabonwa n'undi, zipfa kuba ari imbuto nziza. Burya igiti kirimo imbuto ntabwo kiba kizi ngo runaka niwe uri buzirebe runaka niwe uri buzirebe, cyo gikora umurimo wo kwera imbuto nziza gusa, ibindi ntabwo wabikibaza. Yesu yigeze kunyereka igiti kirimo imbuto nyinshi cyane. Noneho cyari igiti cy'amacunga, ari ukuntu rero hasigaye hariho amacunga babangurira none hakerera hasi, ukabona nyine aho kugira ngo igiti kizamuke kigere hejuru ahubwo kigatangira kwera kikiri gitoya. Noneho kugira ngo amacunga ataza kubora bakagisasira hasi kuko icyo giti kiba kiri kwerera no hasi, ugasanga nyine ya amacunga agiye anyikishirije nyine ku giti cy'amacunga, amacunga ari hasi bagisasiye. Noneho Yesu arambwira ngo urabona ukuntu iki giti gishimishije, ndavuga nti yo mbega igiti cyiza kuko ukabona giteye ubwuzu, gifite ubona ko amababi ajya kungana n'imbuto zikiriho kandi zose zihishije, ubona ari byiza pe. Arambwira ngubu rero ngo iki giti nuko kitavuga ngo ariko buriya kiraremerewe kwera imbuto biraremera, kwera imbuto biraremera, reba ukuntu bikuvuna mwana wanjye kwera urubuto rumwe. Wenda tuvuge mu Bukristu bwa kuvuga uti njyewe nzajya ngerageza gushimisha abantu, ureba ukuntu bikuvuna, ureba ukuntu uhura n'ingorane zishaka kukubuza gushimisha abantu, noneho urebe kiriya giti gihundaraze imbuto ahantu hose, buriya rero kiravunika ariko kirishimye kuko kiri mu nshingano zacyo. None harambwira ati rero mwebwe ntabwo mwumva amagambo y'ibiremwa kuko twe twumva amagambo y'abantu ariko ay'ibiremwa ntabwo tuyumva. Ati buriya rero ubashije kumva amagambo ya kiriya giti cyakubwira kiti ndavunika, ndavunika kwera imbuto biramvunye ariko biranshimishije, ndi mu murimo wanjye, ndi mu nshingano zanjye ariko ndavunika. Kuba buri kababi gafite imbuto nk'esheshatu nako buri gashami gatoya gafite imbuto nk'esheshatu kugeza ubwo za mbuto ziremera ka gashami kakigonda, ntabwo ari uko igiti kiba kinezerewe, kiba kiremerewe ariko kinezezwa n'uko kiri gukora inshingano zacyo. Aleluya. Ni nacyo ijambo ry'Imana ritubwira rero ngo ibiremwa byose biranihira, ni ukuvuga ngo ibiremwa niba binihira ni ukuvuga ngo bifite uko bivuga. Mu kuvuga rero ko igiti gishobora kukubwira kiti ndavunika kwera imbuto ndavunika cyane ariko kandi ndanezerewe kuko izi mbuto zigomba kwera, bikaba rero bitandukanya na cya giti cy'inganzamarumbo nyagasani Yesu yagiye kuri agasanga ntikigeze cyera imbuto kandi ari igiti kinini cyane, arebye kandi yarashonje, arebye ngo areba aho urubuto nuko ararubura, ararubuza araraka, aravuga ati busa iki ngiki kimaze iki koko kuba ari inganzamarumbo, kuba cyaratewe. Igiti cy'inganzamarumbo ni igiti kiba cyaratewe kera, kiba kimaze igihe kinini cyane, cyarakuze, cyarasagambye amababi n'amashami ya cyaragiye hirya no hino, ariko agiye kureba asanga cya giti nta rubuto ruriho. Rero icyo giti uko cyaba cyaratewe kose, uko igihe cyaba kimaze kose cyose, kirutwa n'akagati bateye kamaze umwaka ariko kamaze kuhundagaza imbuto ahantu hose. Aleluya. Niyo mpamvu rero Yesu yakirebye aravuga ati si ubu ngubu kuba warabayeho igihe kirekire, kuba warize igihe kirekire, kuba waratewe igihe kirekire, muse bimaze iki? Mugeraho nkabona ndashonje nkicwa n'inzara, mugezeho ndakuvumye ntuzogere no kwira. Nuko cya giti ngo bukeye baje basanga cyumye. Aleluya. Iryo ni ijambo ry'Imana rikuvuga. Noneho basanze cyumye baravuga ngo nyagasani muzi ko cya giti cyumye. Arabasubiza terega uzanyizera uretse no gukora ibazanarenzaho kuko muzajya muvuga ijambo ribave mu kanwa rigiye gukora icyo rigomba gukora. Aleluya. Birashoboka rero ko waba uri icyo giti cy'inganzamarumbo muvandimwe, wabatijwe kera rwose urangije uranakomezwa
ariko niwigeze wera imbuto nyagasani yeza akakubwira ati rero era imbuto bitabaye ibyo uravumwa hari n'ikindi giti buriya muri bibiliya bavuga ibiti byinshi hari n'ikindi giti ngo umuhinzi yageze asanga nticyera imbuto aravuga ati iki ni gitemwe none habigishwa be baramwinginga bati cyongerera igihe tugikorere wenda twongerewe umuzabibu ngo tugikorere dushyireho n'agataka turebe ko twashyira agafumbire wenda hari cyazera cyongererwa igihe cyo nacyo ni ikindi giti none akaba n'ikindi giti cyera imbuto rwose uko ibihe bigeze amababi yacyo ngo ntiyigera arabirana iyo ni indirimbo ivuga ngo abeza abari muri Yesu nuko nguko bameze bameze nk'igiti cyatewe iruhande rw'umugezi kikera imbuto uko ibihe bigeze haleluya cyakindi nyine nkubwira nti kera ugasanga giteye ubwuzu ugasanga mbese ari byiza koko n'umwana akaba yaza gusoromaho kubera yuko kereye hasi noneho kenshi na kenshi ibyo biti usanga barabizitiye kugira ngo babirinde abana bataza kubikinaho ubwo bakaba bari bo babyangiza noneho ugasanga kirazitiriye natwe rero bavandimwe aleluya amina iyo wera imbuto nyagasana arakuzitirira amina ashyiraho amamarayika aleluya bakarinda inzira zawe zose kugira ngo hatagira umwanzi ugukuraho urubuto rugapfa ubusa rukabora nyirigira yategetse abamarayika be kuturinda mu nzira zacu zose nukuri yarategetse abamarayika baratugose ahantu hose baragose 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 barinda imbuto zikuriho muvandimwe none batekereza kugira ngo nyirigira ategeka abamarayika be kuturinda baze barinde icyo giti bakigotagote ariko naza kureba ze gusanga nta rubuto na rumwe ruriho avuga ati iki kintu aba bamarayika bari kuri uyu murimo barinze iki koko haleluya muvandimwe ndagira ngo nkubwire ngo suzume uburyo ugendana na Yesu usuzume uburyo wera imbuto kugira ngo ubwo nabivugiraga iki kugira ngo abandi bakubona bazagusoromeho imbuto babone kukuzanira abana babo haleluya erega ntugire ngo twasohotse ntabwo twasohotse muri iri jambo ry'ababyeyi bazaniye Yesu abana ngo abakoreho ntabwo twarisohotsemo turirimo amena turirimo muvandimwe kugira ngo bakuzanire umwana nawe ugomba kuba weza imbuto nicyo ndi kukubwira none rero weza akabuto wenda kamwe umuvandimwe muturanye arakareba aragashima aravuga ati uyu muntu yeza akabuto aje akuzaniye umwana uramwakira bukeye mu gitondo umwana uramurekura ubwo rero wa wundi wakwizeye ubumuciye intege wa wundi wakwizeye ubumuhemukiye kandi nawe wemera kwakira wa mwana waruzi kuzamufasha kwera imbuto wa muntu yarakurebye asanga wera imbuto akuzanira umwana uravuga uti koko uyu mwana nzamufasha kwera imbuto akugeza iruhande nawe izo wera gahubwo zirahundurura zose zikubita hasi usigara uri igiti cy'inganzamarumbo kidafite urubuto umwana uramujugunya warangize ngo yango biroroshye ngo nese ko twabuze aho bari ngo abo bana ngo tutaze aho baherereye ahaha ibyo nabyo birakomeye reka dukomeze rero kandi narabisobanuye impamvu mvuze nawe simpatinze reka twikomereze narahasobanuye ndavuga ni uko wabyaye umwana w'umubiri ni kutekereza n'uwaruho ndetse uwaruho ukarushaho kuko wamubyariye ku karubanda ibyo narabivuze ubwo mba ndi gusubira amerega tujye twibukiranya ko turi muri ha vision nubwo iyo ha vision tuyirimo ariko dusubira muri bimwe aleluya nubwo rero ubwo ababyeyi begereye Yesu babona ukuntu ari mwiza aravuga bati reka tumuhe abana bacu reka tumuhe kado ikomeye reka tumuzanire kado ikomeye bazana kado yitwa umwana none abigishwa ba Yesu bo ntibamenye agaciro kari muri wa mwana niyo mpamvu bamukankamiraga birashoboka muvandimwe ko wakwera imbuto ntizigaragare birashoboka muvandimwe ko wagerageza kubwira umuntu icyiza ntakibone birashoboka cyane twongere twibukiranye abangaba ngo nuko bamuzanira abana bato ngo abakoreho maze abigishwa barabakabukira nuko bamuzanira abana bato ngo abakoreho bamuzaniraga abana batongo agira ate
abatware ajye kubana nabo abakoreho hari icyo bishatse kuvuga rero gukora ku muntu ufite umugisha wowe nyiri haleluya nyiri kiganza gifite umugisha umva icyo kiganza gukora ku muntu z'icyari cy'ubundi nugo mushiraho ikiganza cyawe haleluya icyo kiganza iyo gifite umugisha ugakora ku muntu na wabona umugisha abo babyeyi baritegereje basanga cya kiganza cyakishije abarwayi cya kiganza cyaramburiwe kubimuga bigahaguruka cya kiganza kirukanya amashitani bati kino cyo kiganza kizima reka twijyanira abana bacu nabo bakurire mu burinzi bw'iki kiganza haleluya nuko babajyana Yesu ngo abakoreho abakozeho iki ukuguru abakozeho iki umutwe oya ikiganza haleluya ikiganza cya Yesu gifite icyo gisobanura iki kiganza cya Yesu cyari cyuzuye umugisha iki kiganza cya Yesu cyari kirimo imbaraga ze haleluya iki kiganza cya Yesu cyarakijije aba babyeyi rero bari baraherekeje Yesu ibyo byose barabibonaga bareba gukuna ramburira ibiganza ku barwayi bagakira kandi nawe arangije yarahindukira atubwira ati namwe bana banjye nimunkurikira muzaramburira ibiganza byanyu ku barwayi bakira si ibiganza haleluya ibiganza rero byaca bishyiramo umugisha abisigamwe amavuta y'umugisha nyagasana arangije aravuga ati mbahaye umugisha w'umugisha wari mu biganza byanjye namwe ndawubahaye nuko amaze kuwuduha icyakurikiye urakizi nuko bya bindi bye babishyize ku musaraba arabitobora babitoboye rero nuko bya biganza bimugumisha ku musaraba ariko ububasha bwo muri bya biganza ari amaze kubudusigira arangije umurimo uvuga ngo ntacyo nyagasani yatwimye yaduhaye n'ububasha bwo mu biganza bye arangije bya biganza abitega ku musara bya biganza byakijije abantu bya biganza byakoze ibitangaza bimufatishije hehe mu kigeragezo ku mubabaro ku musaraba ibyo bikumvisha rero ngo niba uri n'umunyamugisha ntago uzahora mu munezero kuba mu mubabaro ntago bivuga ko nta mugisha ufite muvandimwe icyo tujye tukimvikanaho niba twarakurikiye Yesu tuzababara haleluya ibiganza bya Yesu byari byuzuyemo imbaraga byari byuzuyemo gukiza byari byuzuyemo kuvura byari umuti ubwabyo yabikoza ku murwayi agakira ariko bya biganza byarangiriye hehe ku musaraba wowe rero muvandimwe ufite umugisha ufite ibiganza birimo umugisha ariko ugatekereza yuko uzahora wishimye uzahora useka oya nuko ibiganza by'umwami w'amahoro byarangiriye hehe ku musaraba niko nawe ugomba kumenya ko nibyo biganza byawe byanjye by'umuvandimwe nibiba ngombwa ko ari byo biri bugufatishe ku musaraba uzemera urambura ikiganza haleluya twe dufite ubwoba rero bwo kurambura ibiganza byacu dufite ubwoba nuko rero nyagasani Yesu ibyo biganza abirambura hehe ku musaraba mbere yuko abirambura ku musaraba rero ngo bizemo za ntoboro umva icyo yakoraga bamuzaniraga abana ngo abakoreho abakoreho buriya rero kenshi na kenshi iyo tugiye mu misa ababyeyi bajya bazanira padiri abana ngo abakoreho hari ababyeyi wenda batumva umurimo wabyo ariko hari n'abandi babikora njyewe buri gihe najyanye n'abana mu misa ndababwira nti mugende padiri abahe umugisha ni byiza ni ukuvuga ngo ibiganza bya padiri biba bifite umugisha kuko biba byakoze ku mugati nuko ugahinduka umubiri wa Kristo biba byakoze kuri ya divayi igahinduka amaraso ya Kristo nuko rero padiri ubwo igihe ibyo biganza ndabyemera njyewe mba numva ari ibiganza bikomeye kuko biba byakozwe wenda n'ayo magambo yego ariko n'uwo muntu aba yatagatifujwe kugira ngo akore ibyo ngibyo ubwo rero niba avuga ati Imana ishobora byose nibaho umugisha agakora ikimenyetso kwa kundi adukoreraho ikimenyetso noneho icyo kimenyetso kikadufata kuko kiri mu kiganza cya padiri kandi ikiganza cyasizwe amavuta ubwo rero niba ibyo biganza ari bitagatifu kuki tutakwemera ko ibiganza by'uwabatagatifuje byo birengejeho ubutagatifu haleluya nuko rero nyagasani Yesu bamuzanira abana ngo abakoreho noneho rero uko bamuzaniraga abana ngo abakoreho ni ukuvuga ngo Yesu yarakirekejwe n'ikivunge cy'abantu benshi cyane benshi cyane benshi cyane noneho ababyeyi baba abana bo bareba bakavuga bati ibyo byose turakora ibishoboka byose tumugereho burya rero muvandimwe nkubwire ikikubabaje uragikora
ngo kababaje umutima ngo kazindura amaguru niko mu kinyarwanda tuvuga n'ukuri iki kubabaje uragikora abagore barareba bakavuga bati mva rero nubwo yeza abantu benshi bamwegiriye nubwo yeza abantu benshi bamubyiganawo ntago biri buze ko turimba umugereho kandi tukamugeza habana urumva reba cyakivunje cy'abantu bakurikiye yeza bose bashaka gukira ntago bamukurikiraga kora ko wenda bari bababajwe n'ijambo ry'Imana riri kubakomeza abo benshi bagendaga kubera ibibazo by'uburwayi bagenda kubera ibibazo wenda by'ubumuga mbese reba nk'uko uyu munsi bavuga bati muganga ukomeye wa wundi uvura indwara zose yaje nguriye abafite amadeni arabishyurira abafite ubumuga baheze hasi arabavura aba ingingo zahinamiranye arazigorora abo abapfuye arabazura none abahumye abaha kubona none rero yaje noneho wakurikira ugasanga ibyo babuvuga hatari ibinyoma koko biri gukoreka umva muvandi wowe noneho ndi kukubwira wowe muvandi muri kunyumva muri aka kanya reba abo wamuzanira bawe uburi gutekereza uti yo nahita mushyira na mama yo namubyara wanjye yo namurumuna wanjye cyangwa mukuru wanjye yo namusaza wanjye wa wundi waheze mu buriri yo donc ufite benshi nawe wamushyira abantu bose rero bari bamenye ko nyagasana ari kuvura muri ubwo buryo n'ukuvuga ngo buri wese yari afite abamuzanira noneho wa wundi ufite abamuzanira na wa wundi wazaga nawe yabaga afite abandi ari bumuzanire n'ukuvuga rero ngo bose buri wese yabwiraga n'undi ati ngwino yewe iyo ndwara yaguhejeje hasi ngwino Haleluya. Ibyo bintu rero nigeze kubibona ukuntu twigeze dutangira gusenga muri groupe nyine nyagasana mukimara kumpazampano uko nabikubwiye ahantu twasengeye hakiza abantu bari barwaye indwara zikomeye bamaze gukira babandi baragenda babwira abandi babandi baje abo babwiwe bagasanga nta gahunda y'isengesha ihari bakatubwira bati se mwatubabariye basi mugasengera abarwayi noneho basi tukigendera tukabasengera twamara kubasengera ngo none sindi gahunda niryari buryaho yeza ari umva utanahava indi gahunda niryari dute nta gahunda yo gusenga dufite twebwe dusengera umuntu ukwaje none se mwatubabariye mugashyiraho gahunda tukareba mbese ndagira ngo nkubwire ngo iyo groupe de prière yatangijwe na demande z'abantu ukiza akajya kuza n'undi undi uhageze nawe akavuga ati hari n'undi yewe nawe nzi ufite ikibazo kimeze gutya nawe reka njye kumubwira bakagenda baza bigera igihe tuza kubona ko tugomba gushyiraho umunsi wo gusenga kuko baratubwiraga bati basi nimushyireho niyo wabura umunsi umwe mu cyumweru mutubwire muti uzajya aza ku wa mbere azajya abona amase azajya abona bamusengera byibuze ariko tubimenye n'uwo tubwira tumubwire tuti n'umunsi iyo n'uyu nguko uko rero twageze aho wa mugani yeza tubwira ati mushyireho umunsi tuwushyiraho kubera babandi ni ukuvuga ngo uwagirirwaga neza ajyaga kuzana mugenzi we kwa Yezu rero niko byari bimeze nuko nguko byari bimeze ubwo njyewe iyo nkubwira ko mba nkubwiye nta gasogongero Yezu yaduhaye njya mbwira abantu ni Yezu aba yaduhaye lifti Yezu yabaduhaye lifti mu modoka ye nuko tukumva uburyo aryoha tukabona uburyo bigenda nuko rero tukabona icyo yakoze ubwo rero aduhaye iyo lifti yo kugira ngo aduhe imbaraga ze twasengera abantu bagakira abantu bakize rero bakagenda bakajya kuzana abandi nakubwiraga rero cya gihiriri cy'abantu bari bari kuri Yezu abari barakize abari bafite ibibazo byo bitarashira bose bari kuri Yezu ni ukuvuga ngo nawe ubwawe utagombye no kubara ngo hari bangahe nawe ubwawe niyo wakumva wavuga uti bari benshi koko noneho nubwo bari benshi hari harimo ibimuga hari harimo impumyi hari harimo abarwayi b'ubwoko bwose bababyeyi bakazana abana bazima umubyeyi arahetse ariko ukabona ari kubyigana wenda na cya kimuga ari kukigizayo ari kubyigana ari gushaka kugira ngo agere aho Yezu ari abigishwa ba Yezu rero bo babaga ari nk'abantu bari gushyira abantu mu murongo mbese bari gufasha Yezu kugira ngo iyo mbaga yose ibe servi donc ifashwe ariko mu by'ukuri bidateje akavuyo abigishwa ba Yezu nabo tugerageze tubumve reba iyo mbaga yari aho ngaho kandi yose ibabaye kubona Yezu Yezu ari umwe kandi bose bashaka kumukoreraho icyarimwe urumva ko bari benshi bateraga n'akavuyo wenda baranagerago bakabyigana none abigishwa ba Yezu bakagerageza kubashyira ku murongo uko bari kugerageza no kubashyira ku murongo ugasanga bamwe wenda bari kugenda basa naho rwose bashaka kuba ari bo bigira imbere kigatuma rero abigishwa ba Yezu bageraho bakanababwira nabi avuga ko si ubwo reba nk'uyu nguyu ararwaye reba uyu nguyu ni ikimuga reba uyu nguyu ntabona wowe ufite umwana muzima nawe ku kigaragara ubwo barebaga ku buryo bw'umubiri uri muzima none uri kubyiga abangaba ngo urashaka ngo agukore ubuse koko wakwihanganye wenda niko bavugaga nuko Yezu arabareba biramubabaza
ijambo riramubabaza icyatumye Yesu ababara nicyo tuzaganira weje Yesu yababajwe n'iki ese yababajwe nuko hari abantu benshi bashakaga kumugeraho abo bagore bari kubyigana yababajwe nuko abigishwa bashakaga kubasubizayo ese impamvu abigishwa bashakaga kubasubizayo ni iyi ibyo rero nibyo tuzaganiraho ejo ubwo rero mbaye nkubwiye nti komera kuri Yesu ukomere ube hafi ya Yesu nuko rero ibikurikiyeho tuzagenda tubiganira buhoro buhoro Imana iguhe umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amina.